itambuka, niko Mfata Ikiganza TV igenda yaguka. Icyo dusabwa twebwe nk'Abanyarwanda ndetse n'abatuye isi muri rusange, kora subscribe kugira ngo impano z'Abanyarwanda badafite kivuriro cyangwa se badafite abavugizi cyangwa se ababavugira bagaragare mu mpano zabo. Uyu munsi bafitiye impano ihambaye mu kugira gute? Mu kunyonga igare. Ubu icyo usabwa, kurikira, ukore subscribe. Uratangira utubwira amazina yawe n'imyaka yawe, tubwire n'ahantu utuye muri rusange. Witwa nde? Ishimwe Eri. Ufite ingahe, Eri? 15. 15. Utuye agana hehe? Muri Murambi mu karere ka Muhanga. Muri Murambi mu karere ka Muhanga. Ese Herve, uri umunyeshuri? Yego. Wiga mu kangahe? Mu wa gatandatu. Wiga mu wa gatandatu, uritegura gusoza ukajya muri segonderi. Ese kuri deuxième année ugeze ufata umwanya kugira ngo wige? Narize. Warize. Herve, ubundi tuganirize gato, tubwire, ukiri mutoya, ukiri umwana mutoya, wumvaga uzaba iki? Numvaga nzaba umunyekorose. Wumvaga uzaba umunyekorose, birashimisha cyane. Hari umwana uvuga ati: "Nge nzaba umusirikare, nzaba umukinnyi w'umupira, cyangwa se nzaba perezida." Ese wowe ukiri mutoya kucyumvishe ko waba umunyekorose? Nuko numvaga mbikunze. Wagiye unyereka utuntu tumwe na tumwe ugiye uzi, nko guterura ipine ukayizamura mu kirere, njye natereye ndakikubita hasi, no kuba wazamura ipine y'inyuma, no kuba hari akantu wakoze mbona ukanagiye ku ipine, njye ndamutse mbikoze nahita nikubita hasi. Ese Herve, kuva uko imyaka ufite, ujya ufata bya umwanya ngo ukore imyitozo, unyonge igare, uvenda nka hano ujye nko mu kandi karere? Nkagana he? Ndabikora nakava i Muhanga nakajya i Kigali. Sure? Ukava i Muhanga n'igare ukajya i Kigali? Yego. Aho ukararayo? Oya, ndagaruka. Biratangaje cyane. No ku myaka yawe ufata igare ukajya ukagaruka. Ubwo se kuva nk'i Muhanga ugera i Kigali wakoresha iminota igare? Bagenda amasaha 2, kugaruka ni amasaha 2 n'igice. Kugenda? Kugenda ni amasaha 2. Donc kugenda uhagenda amasaha 2, ukagaruka amasaha 2 n'igice. 2 n'igice. Ese ukoresha irihe gare? Iryo ngiryo rya Matabaro. No, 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 no. Iri gare urivana i Muhanga ukarigeza i Kigali? Yego. Ntabwo bishoboka abantu ku masaha 2. Ku masaha 2. Imodoka yagenda isaha? Bagenda amasaha 2. Alalalalala. None se Herve, tubwire, iyo ubwiye ababyeyi bawe uti: "Mvuye i Muhanga, ngiye i Kigali n'igare ryanjye," babifata bate? Birambwira ngo ujye ugenda buhoro mu muhanda. Iyo ugeze mu muhanda ugiye nk'i Kigali, ni urugero, ni izihe mbogamizi ukunda guhura nazo? Imbogamizi nazo. Ntazo. Nagize ikibazo. Ese nk'iyo ugeze nko mu nzira, igare ryawe rigapfa, ubigenza gute? Baratwaye udusupani dutoya, niba wagiye wapfumuka ngahita ndyihomera. Oya. Donc akantu uvuze namwumvise neza. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye mu rugendo witwara ibikoresho. Yego. None se Herve, urambwira ko iri gare uryikorera? Mm. No? Ni njye. Sure? Mm. None tubwire, hari nka muntu utazi ibice by'igare avuga ngo: "Ngiyewe igare ngiye kuryicara nk'umutekinisiye." Sasa tubwire nk'umutekinisiye, batubwire ati: "Igare gutya iyo ryuzuye riba rigizwe n'ibi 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 n'ibi." Rero tubwire uti: "Kangufashire igare kwanza, kangufashire ingiri nshaka gukoresha iri ngiri rya Matabaro." Ujye ujyana mu muhanda, ugiye ahantu kure cyane, utubwire uti: "Ibice by'igare ubundi by'ingenzi ni ibi ngibi," nk'umutekinisiye. Ibice by'igare by'ingenzi ni cadre. Cadre ni iyi? Iyi ngiyi, amahembe, amaboko. Amaboko ni ahe? Aya ngaya. Aya niyo maboko? Aya niyo maboko, n'inanga, n'akarundugushu, n'ibirenge, n'umusumari, na za kutapini. Kutapini ni iki? Aka kantu. Kano aka? Mbena. Aka ni kutapini. Iyi ngiyi. Yego. N'iyi mashini, n'umunyururu, n'iyi petit derailleur. None se abukumba n'abanyonzi kano kantu kaba katariho, nkunda kuyabona nakunze kuba ku magare y'amavitensi. Ni uko nagize derailleur kubera iryo nkoresha ngendaho. None se Herve, umaze igihe ingana iki uzi gukora amagare? Hashize imyaka 5. Ingahe? 5. Ubwo se watangiye ryari? Nanjye mfite imyaka 10. Imyaka 10. Nese ufashe ninde muntu waguteye courage yo kuvuga ngo njyewe ngiye gukora amagare? Ni ukubera papa yayakoraga, nakajya ndeba ari kuyakora, nakamufasha. Ukamufasha. Okay, mwese nk'iyo papa wabonye ukoze nk'igare rikajya mu muhanda rikagenda, abyakira gute? Arambwira ati: "Ndabona narakwigishije, umaze kubimenya." Aha, tubwire, ni izihe nzozi, ni izihe ndoto Olivier afite? Mfite indoto zo kuzaba umunyekorosi. Gira ikintu ubwira nk'abana b'Abanyarwanda. Uba usanga umwana yumva yuko yakina umupira, yakina basket, yakina volley, yakwibera umuhanzi, yakwibera umubyinnyi. Gira ikintu ubwira abana kugira ngo ntibakomeze byibura uyu mwuga wacu w'iki, wo kunyonga igare. N'abana b'Abanyarwanda, gukina umupira ntabwo ari byo byonyine byagutunga, no kubyina. Mwakura n'amagare cyangwa mukajya muyatwara, mujye no mu myitozo, mukazaba abanyekorosi. Mbese nk'iyo umuntu akubwiye, nk'umwana mungana akubwiye ngo uri umunyonzi, wumva udasebye? Oya. Yego. Ninde muntu se wumva ufata nk'icyitegererezo, bati cyazama nkaba nka kanaka, nk'umuntu wumva kabisa mu bantu batwara amagare, bavuga ati cya iwama njyewe nkaba nka kanaka utwara igare? Valence. Valence uramuzi se? Mm. Okay. Abana bafite impano zitandukanye begere Mfata Ikiganza TV ibafashe, impano zabo ntibazipfukirane. Barakoze cyane. Buri muntu wese yakoze imyitozo, nanjye dore igare nariteruye, nari mbishoboye. Ndabakunda cyane.